Reka twongere tubahe ikaze mwebwe mwese mudahwema gukurikira ibyo tubategurira kandi tukabibagezaho hano ku Baryankuna TV. Iyi televiziyo ni Urugaga Nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP Abaryankuna. Uru ni urugaga ruharanira impinduramatwara gacanzigo igamije kurandurana n'imizinzigo yabaye karande mu Banyarwanda no guhindura uburyo bw'imiyoborere mu Rwanda. Dukorera kuri murandasi mu buryo bw'ikoranabuhanga rya YouTube. Tuboneyeho gushimira mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri iyi televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye. Ubaye utarakora subscribe nawe wakihutira kubikora hasi ugakanda kuri iyo nzogera ugasangiza abandi ndetse ukaba wanatanga igitekerezo cyawe. Nge mwumva ndi Cyubahiro Amani. Akarengane mu Rwanda rwa FPR gakomeje gufata indi ntera. Mu makuru yacu aheruka twababwiye ko dukurikije ubugome bukabije ubutegetsi bwa FPR bukomeje gukorera Abanyarwanda dusanga nta FPR nta coronavirus, ndetse Abanyarwanda benshi bagaragaje ko badatinya coronavirus nk'uko batinya icyorezo bantu cya FPR kitumazeho abantu. Hadaciye kabiri FPR ikomeje ubugome kuko ubu nyuma yo gufungirana Abanyarwanda mu mazu bakaba bakomeje kwicwa n'inzara, none FPR yatangiye kubahindamo ibica. Mu gihe leta zose zihangayikishijwe n'uburyo zakiza abaturage babo icyorezo cya COVID-19 n'uburyo zabafasha kubaho muri ibi bihe ubukungu bw'isi yose bwahungabanye, leta ya Kagame yo ikomeje kwirara mu baturage bivugana umusubirizo. Ku rundi ruhande ariko Abanyarwanda bakomeje gutabaza no kugaragaza akarengane bagirirwa nk'uko abaturage ba Nyarutarama ahitwa Banyahe babigaragaje. Bamwe bavuga ko nta coronavirus iruta FPR. Hanyuma murimo murabyifatamo mute ko u Rwanda rwugarijwe n'ubundi n'icyorezo cya coronavirus? Amabwiriza yacyo muri kuyakurikiza mute? Muri kubona twebwe ntabwo tukiyitaho coronavirus, turabona coronavirus ni ibingibi twebwe ngiriya ndwara twanayibagiye ko inari. Turimo turabona coronavirus ari ibingibi urabona hangaha. Indwara twayihinduye ibingibi. Ntabwo indwara tukiyitaho, icyo twitayeho ni ibingibi. Twanayibagiye ko inabaho. Coronavirus turimo turavuga ko ari ibingibi ari bibiza batuzanyemo. Abandi bisabira ko baraswa. Twatakiraga bati leta yabikoze nigende ibubakire ibagaburire. Bamwe turimo turanga no kuvamo bakaza bakazidusenyera, ahubwo nibaza n'imbunda baturase kuko nundi batwishe byarangiye. Muri iki kiganiro turabagezaho impuruza y'umupadiri witwa Atanazi Mutarambirwa watabarije Abanyarwanda bose bari mu karengane n'akaga baterwa n'ubutegetsi bubi bwa FPR. Muri iyi mpuruza Padiri Atanazi yagarutse ku karengane k'abaturage ba Nyarutarama bari gusenyerwa muri ibi bihe bikomeye isi yose ihangayikishijwe n'icyorezo cya coronavirus kugeza ubwo bisabira kuraswa kuko nta buzima bakibona mu Rwanda. Yagarutse kandi ku bwicanyi FPR yakoreye Abanyarwanda b'ingeri zose, cyane cyane abo yiciye ikibeho, abo yiciye muri Kongo n'ahandi. Yongeye kwibutsa uko FPR yishe uburezi bw'u Rwanda. Muri make Padiri Atanazi yagerageje gukomoza ku mabi yose FPR ikorera Abanyarwanda mu gihe yakabaye ibarengera. Ahamagarira Abanyarwanda twese gushyira hamwe tukarwanya iki cyorezo abantu kibasiye u Rwanda. Mbere yuko tumwumva, reka tubagezeho amakuru yabo igipolisi cya Kagame kivuganye i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Amakuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga mu ntangiriro z'iki cyumweru n'ay'abasore babiri igipolisi cya Kagame cyarasiye i Nyanza bagerageza gushaka ibyo kurya. Icyo gipolisi kikaba cyabarashe kivuga ko ngo basuzuguye amategeko ya Kagame yo kuguma mu nzu. Ibi byabereye mu mudugudu wa Nyabitovu, akagari ka Kabuga, umurenge wa Nyagisozi, akarere ka Nyanza kuri uyu wa 24 Werurwe 2020,
igipolisi cya Kagame cyarashe umusore witwa Nyiramana Jean Claude w'imyaka 27 y'amavuko na mugenzi we witwa Nyandwi Emmanuel w'imyaka 25 bombi bahita bapfa maze kikabeshya ko ngo bashatse kukirwanya. Ibi byabereye mu mudugudu wa Nyabitovu, akagari ka Kabuga, umurenge wa Nyagisozi, akarere ka Nyanza kuri uyu wa 24 Werurwe 2020, aho igipolisi cya Kagame cyarashe umusore witwa Nyiramana Jean Claude w'imyaka 27 y'amavuko na mugenzi we witwa Nyandwi Emmanuel w'imyaka 25 bombi bahita bapfa maze kikabeshya ko ngo bashatse kukirwanya. Mu gihe ubutegetsi bwasakaje ibinyoma ko abarashwe bagerageje kurwanya igipolisi cya Kagame cyari kiri gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro ya Kagame yo gukumira icyorezo cya COVID-19. Twabibutsa ko iki cyorezo kitarahitana umuntu n'umwe mu Rwanda, mu gihe icyorezo cya FPR cyo gikomeje umuhigo wo kwivugana abatagira ingano, by'umwihariko abo basore bakaba biyongereye ku rutonde rw'abandi banyarwanda benshi bahitanywe n'icyorezo Paul Kagame na FPR. Ibi kandi bije mu gihe undi munyarwanda nawe yishwe n'ingona mu ruzi rwa Nyabarongo agerageza kwambuka ava i Kigali ataha iwabo mu cyaro, kuko ubuzima bwo mu mujyi wa Kigali bwo bwakomeje kuba ingumi. Ibi byose bikagaragaza ubugome bwa FPR bwo kubuza abanyarwanda uburenganzira bwabo bw'ibanze. Nkuko twabibasezeranyije, reka dutega amatwi ubutumwa bukubiye mu mpuruza ya Padiri Atanazi Mutarambirwa. Banyarwandakazi, banyarwanda, mu izina ryanjye bwite Padiri Atanazi Mutarambirwa, ndabaramutsa mbifuriza imigisha y'Imana Data n'amahoro ava kuri Yezu Kristo umwami wacu mu bumwe n'ubusabane bwa Roho Mutagatifu. Nejejwe kandi no kugaruka ku rubuga kugira ngo mbasangize igitekerezo kimaze iminsi kinkomanga, noneho kugira ngo kinige, dore ko bamwe bakunda kumbwira ngo ninkomeza kuvuga bazanyica, niyemeje kwatura ngo nkibabwire. Nubwo tukiri muri ibi bihe bigoye by'ikiza cya COVID-19 cyangwa coronavirus mu yandi magambo, kikaba cyugarije isi kandi kiri mu byihutirwa, ndabiseguraho kuko sinareka rubanda ihona nkaho coronavirus ari cyo cyorezo cyonyine kitubangamiye. Muri ino si yacu, by'umwihariko mu Rwanda, hari abantu bihaye urubuga rwo kurengera no kurenganya abandi mu kinyoma n'uburyarya bikabije, bibafasha gutwikira ubugome bifitemo. Bagira akarimi karyohereye n'ubugome burenze kamere, ku buryo atari buri wese ubasha gutahura imigambi misha ibaranga. Mbese biyambika uruhu rw'intama kandi ari ibirura. Ni mucyo rero duhumuke, twisobanurire n'ibitaraba, dufatanye kubikumira. Ibyo ngiye kuvuga rero binyibutsa umujenerali w'umuromani ngo washatse gushyira ku murongo umwe mu mijyi y'iwabo, maze yica abaturage bose arabatsemba. Byateye ubwoba bagenzi be, maze umwe abyamagana avuga mu kirimi cy'Ikilatini ati solicitudinem faciunt pacem appelant. Mu Gifaransa ngo il semer la désolation et la paix. Aribyo nahereyeho ngo namagana ibikorwa bya generali w'i Kigali Kagame, ngira nti bakora ishyano bakaryita amahoro. Mwibuke igihe FPR yajyaga ihamagara abantu ngo bajye mu nama, babareshyeshyaga amagambo meza ndetse akenshi bakagerekaho n'imfashanyo, dore ko byari mu bihe by'intambara, maze bahagera bakabarimarima bakabamarira ku icumu. Byateye abantu ubwoba bukomeye, ku buryo kubera gutinya kuvuga ayo marorerwa, abaturage baburaga uko babika babo, bakavuga gusa ngo bagiye mu nama. N'ubu byabaye imvugo ngo bagiye bitabye inama, bagezeyo bitaba Imana. Mu nkambi ya Kibeho ahitwaga Zone Turquoise, FPR yatsembye abantu bagera ku 5,000, ivuga ngo igiye gusubiza abantu mu byabo, ngo si byiza ko abanyarwanda baba impunzi mu gihugu cyabo. Nyumvira nawe. Barabishe ntibanyurwa, ku buryo mu gihe
abandi babaruraga imirambo 5,000, FPR yumvaga ngo ari bake cyane, ntigire n'isoni zo kuvuga ko hapfuye gusa abantu 300 nkaho bo kubica ntacyo bitwaye. Mu gihe cyo gutera Kongo, FPR yo yagombaga kujya gutsemba impunzi zari zahungiye hakurya. Ibyo kandi Kagame ubwo arabyivugira ngo ikintu kimwe kimubaza mu buzima bwe nuko atabashije kubamara bakambuka atabamariyemo umujinya wose. Icyo gihe babeshya amahanga ko bagiye gucyura impunzi. Ndetse nyuma yo gukora iryo bara barabyishimiye cyane ngo bahakoze umurimo mwiza. Nyamara ariko raporo mapingi yaratinze iraza kandi irabisobanura. Muribuka abanyarwanda uburyo bitwaje gacaca yari inzira nziza y'ubwiyunge mu Kinyarwanda, bagamije kuzura kaboze ngo bongere bahembere inzangano muri rubanda, bakabeshyera abantu batagira ingano, bakabafunga bazira kamama kugeza ndetse na n'ubu. Mu bijyanye n'uburezi se n'imyigishirizeho siko byagenze bitwaza education pour tous ngo bose bige. Nyamara iyo urebye neza byari bigamije kugusha ireme ry'uburezi ari n'uburozi bwo guheza mu rubanda mu icuraburindi ry'ubujiji, ku buryo umwana asigaye arangiza amashuri abanza atazi gusoma no kwandika namba habe n'izina rye. Ntatinze ku byabaye mu mashuri yisumbuye aho abana benshi bagwingirira mu byo bita nayine, reka mbibutse uburyo birirwa bishimira ngo ubwinshi bwa za kaminuza zadutse, nyamara wareba ugasanga zigamije gusa gutesha agaciro kaminuza y'u Rwanda ndetse n'ikimenyimenyi n'umujyi wa Butare yari yubatsemo bawugize amatongo. Nkivuga amatongo, reka ngire ngushe ku ngingo ari nayo nyamukuru itumye mbagana abanyarwandakazi banyarwanda. I Kigali mu mikoro inyuranye y'ubutegetsi bwa Kagame hari byinshi bukora wavuga uti bakora ishyano bakaryita amahoro. Magingo aya barimo gusenyera abakene bakabacuza byose nta ngurane, bakabasiga iheruheru, bakabyita gusukura umujyi. Baricisha abantu agahinda ngo ni amajyambere y'igihugu. Barabasenyera ku gahato, barangiza bagatangaza ko abaturage bisenyera ku bwende, nyuma bakabashinyagurira ngo ni ku nyungu zabo, ngo leta irashaka kubakiza ibiza. Bakunze kubeshya abazungu, twavuga kaga bazaniye rubanda tukitwa ababeshyi ngo abanyarwanda barabyishimiye. Ariko ngira ngo ubu muri YouTube ibimenyetso byarigaragaje, ikimenyetso kijya habona. Ubonye imbunda zugarije abantu bagasenyerwa badakoma, batarira ari ibiti nkaho nta cyabaye, wavuga ute ko kutarira kwabo bigaragaza ibyishimo? Ibi nibyo nyakwigendera Kizito yaraherutse kuririmba mu mugani w'Ikinyarwanda, hataka nyir'ubukozwemo, nyir'ubutereranywe n'akebo akinumira. Nagahuma munwa, nta Kagame, nta korona. Abanyarwanda barababaye cyane, babaye ibinya, hasigaye kuzagira gutya gusa umunsi umwe bagahomboka ikibyimbye kikameneka. Kandi koko ni mu gihe burya wagahinda ntikica kagira mubi. Ariko noneho na za raporo zananiwe kubavugira nako kubabeshyera. Nta byishimo bihari, na kumiro gusa. Irindi shyano ryaguye iwacu ni ugutesha abagore agaciro. Abagome bitwaje abagore babakinga amahanga mu maso, bitwaza kubaha ijambo n'uburinganire, none babaguranya amafaranga maze babatesha agaciro, ku buryo ubu ababyeyi ba mutima w'urugo ari basigaye basinya amategeko mabi y'agatsiko kagiye kurimbura abanyarwanda. Abari n'abategarugori b'u Rwanda bagizwe ibicuruzwa, Kagame wakabyita iterambere ndetse akanabihemberwa. Maze rero bavandimwe, ntirendondogora byinshi ubutegetsi bwa Kigali bwica bwitwaje imvugo nziza, ntavuze zagira inka na za shisha kibondo zigamije gusa gusahura umutungo w'igihugu bagurisha na leta inka n'amata by'abakomeye, ntagarutse ku mashyirahamwe agamije kubuza abantu uburenganzira ku mutungo bwite wabo,
ntavuze kugura imigabane mu masosiyete y'abanyemari hagamijwe kubanyaga ibyabo, ntavuze gutanga imiti iringaniza imbyaro hagamijwe gutsemba abantu, ntavuze gukaza umutekano hagamijwe kurasa abantu ku manywa y'ihangu cyangwa kujyana abantu kwa muganga bagamije kubahindura abasazi nk'uko ubu barimo babikorera umugabo Barafinda n'ibindi. Ndagira ngo mbasabe muve mu rujijo, muve mu mwijima, mwamagana ikinyoma. Ndabinginze rwose mushyire mu gaciro, mushire ubwoba, turwanye iki cyorezo cyateye iwacu. Gusa n'ubu Kagame we araritsira ngo coronavirus itamurusha kwica benshi. Ngaho nimwibuke bariya abadamu ba Kangondo, umwe wicuza impamvu yavuye imahanga akaba nta cyiza abonye iwabo, n'uriya wundi wahebeye urwaje akaba asigaye yifuza uwamurasa ndetse atanakangwa n'ubukana bwa coronavirus. Nukuri nimwibaze nka bariya abana b'abanyeshuri babwiwe ngo batahe icyorezo cyateye, bagera iwabo bagasanga imiryango yabo yanamye ku gasi cyangwa irimo yangara. Koko Banyarwanda nimumbwire niba iriya miryango ishobora kumva ingorane z'iki kiza igihe Kagame na leta ye babasenyeye kariya kageni na rubanda ikarebera ikinumira. Erega hejo bundi nabonye Kagame yiha gukaraba ngo kubera corona, nabanza karaba amaraso y'inzirakarengane yishe. Bukeye nanone yihaye no gushima wa Mushinwa Jacques Ma wahaye Afurika imfashanyo y'ubutabazi. Niba se nta buryarya burimo ndetse n'ubugome bwo gukina abandi ku mubyimba, nawe nakore kuri ya miliyoni y'amadolari yigwijeho, agenze nkawe amwigane, nibura agura ibikoresho bya komine. Ahubwo arasenyera rubanda gusa ntananyurwe ngo ari we ngo ubikoze, ngo yanabaterura n'utuzu twabo akajugunya, abeshya gusa ngo n'ahandi niko byagenze. Koko hari ahandi hantu hakorwa ibintu nka biriya? Hari ahandi hantu ibintu nka biriya byabaye? Mbega ubugome! Agiye kumara abantu yitwaje iterambere. Ningi yavugaga ngo yakwicisha inyundo isazi. Reka ne kwizimba mu magambo, gusa sinagenda ntavuze ko Kagame ari umugome ugaragiye abisi bagamije gutsemba abantu bakigarura isi ari bakeya. Ni nabo bacurabwenge b'ubugome bwuje ikinyoma, bamara kugusha abantu mu mutego w'imigambi mibi, bagahisha inyungu zabo, bakigira bere n'intwari zo kuratwa. Muri 90 batera intambara ngo bari bazanye demokarasi mu Rwanda. Ubu se hari demokarasi iharangwa? Bahanura indege ngo bashakaga gukiza abatutsi bakababohora. Ubu bageze he babatsemba? Kagame ngo ni umuperezida mwiza usumba abandi, amaze kwica imbaga ingana iki se mu karere? Nyirabayazana wa jenoside ngo niwe wayihagaritse, tumwita intwari? Aha, ibyo babyita kugoreka amateka. Ariko namwe nimumbwire, hariya ngo turindire igihe kizagera agende? None se ni ryari? Ese nejo bundi? Ni nyuma ya manda zingahe? Navaho se azasimburwa nande? Gute? Niba rwose koko tubishaka, byagatangiye none tubyikoreye. Reka nsoze rero ngaruka ku buhamya bwa Kizito, kuko ndabizi nakuriya gusenyera abaturage ni n'uburyo bwa manipulation abagome bakoresha ngo abantu baririre ibibaye bibagirwe andi mahano yabanje. Ndabinginze rwose ntimukibagirwa amarorerwa bakoze. Ndahamagarira rero Abanyarwanda b'umutima n'ubuntu, by'umwihariko abemera, kuzirikana ko Kizito yatwibukije ko itegeko ry'Imana ari iryo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, atari inzozi zitajya mu ngiro.
yaragize ati itegeko ry'Imana ni ubuvandimwe, rigomba kuba ingiro kandi riruta ibintu n'amafaranga. Nitureke rero inyungu z'amanjwe tutabara u Rwanda. Ndihaniza kandi n'abafasha Kagame bose kugera ku migambi ye mibisha, ko iki ari igihe cyo kubireka bakava ibuzimu bakajya ibuntu, bakarinda kandi bakita kuri bene wabo ahubwo agiye kumarira ku icumu. Basirikare namwe bapolisi murabe mwumva, Kizito Mihigo we wagize ubutwari bwo kwanga mpemuke ndamuke, akanga ikinyoma kugeza bamwishe, adusabire tureke kwitiranya ikibi n'ikiza, ducike kohoka ku ndonke, tugire indangagaciro nyazo, twitandukanye n'abagome bakandamiza abandi bakavugana uburyarya, ngo kubw'amagara yanyu tubavukije uburenganzira bwose, nuko bakagusha ishyano ku bandi bakabyita amahoro. Maze twiyunge twimike ukuri n'ubutabera, urukundo n'amahoro nyayo, maze tube inyangamugayo, twange guhemuka, nuko nkawe ndavuga Kizito tujye tuvuga iteka tuti amagara ntaguranwa amagana, dushire ubwoba bw'ibihe bibi, twibere abagaragu b'urukundo rw'umusumba byose. Imana ibahe umugisha. Reka dushimire Padiri Atanazi Mutarambirwa kuri ubu butumwa bw'ingenzi yageneye abanyarwanda. Namwe mwese mudahwema gukurikira gahunda tubagezaho, turabashimiye. Reka kandi tubabwire ko ibyo tubategurira ari byinshi mu rugendo rwo gukubitira ikinyoma hakubuye. Mwari kumwe nanjye Cyubahiro Amani, naho ubutaha.